Dukurikira umugani kuri Kinyarwanda TV. Kera habaye umugabo akitwa Sebwugugu, ashaka umugore barabana. Hagaciye iminsi amapfa aratera, abantu barasuhuka, ibintu biradogera. Umugore umunsi umwe yaje kubyuka iyarubika, ajya mu ishyamba kugira ngo arebe nimba yabona icyo barya uwo munsi. Aza kuhasanga inka nziza n'iyayo, arayirongora ayizana mu rugo, ikajya ibakamirwa mu gitondo na nimugoroba, mu gitondo na nimugoroba. Hadaciye kabiri umugore ajya gukora kure, nibwo haje inyombya ikajya igira iti: "Sebwugu iciye nkurabona 100, Sebwugu iciye nkurabona 100." Kuvuga imubwira iti: "Nyabuneka fata icyuma wice iyo nka, bityo uraza kubona ishyo ry'inka rigizwe n'inka 100." Bityo agiye gufata icyuma ngo akinje inka, umugore aba arahageze ati: "Nyabuneka utanyicira inka, ntuzi aho yavuye, utazavaho ukivanaho aho wari uri." Ngayo nguko rero niko umugabo yaje kuyireka. Mu gitondo umugore ajya gukora kure, ya nyombya irongera iragaruka iti: "Sebwugu iciye nkurabona 100, Sebwugu iciye nkurabona 100." Umugore kuko yari yagiye kure n'umugabo yashakaga inka nyinshi, afata icyuma akinja ya nka. Umugore aje asanga inka y'imbyeyi ndetse n'iyayo Sebwugugu yamaze kuzica. Nuko rero bafata inyama barazirya, kuko nta izindi bari bategereje, kuko yanyombye yamubeshyaga, Sebwugugu ntabwo yagombaga kubona inka 100 nk'uko yari yazimusezeranije. Ngayo nguko rero umugore yaje kubona bimurambiye, abwira Sebwugugu ati: "Reka reka rwose, ntabwo tukibanye, ndigendeye, baho ukwawe, uzapfa urwawe nanjye mpfa urwanjye, cyane ko aho twagombaga gukura ari wowe uhishe." Umugore wa Sebwugugu afata inzira arigendera. Ageze mu nzira ahabona ahantu heza ho kujya arara mu ishyamba. Bukeye ajya atambuka buhoro buhoro ashakisha, asanga urutare rurimo umwobo w'amashaza uvamo amashaza make make, ahatega ikibo arataha. Nimugoroba asubiye yasanga cya kibo cyuzuye, arateka ararya amererwa neza. Mu gitondo Sebwugugu ati: "Ngomba kujya gushakisha umugore wanjye aho yagiye, ntabwo nshobora kubaho ntari kumwe n'umugore wanjye." Aragenda nko kuva nk'aha kugera nko ku Kamonyi ataramubona. Agize amahirwe aza gusanga aho yari yicaye yota akazuba, ati: "Mugore mwiza, nari narakubuze." Umugore ati: "Nta kibazo, ngwino mugabo mwiza, ntabwo n'ubusanzwe kubaho ntagufite ntabwo biba binyoroheye." Ngaya nguko rero barabanye umunsi wa mbere, wa kabiri, amuzanira amashaza atazi aho ava. Sebwugugu aza gufata umunsi umwe ati: "Reka nzajye kureba ahantu umugore wanjye ajya gukura ari amashaza." Ahageze asanga ni akobo gato cyane kavamo ishaza rimwe rimwe riri mu rutare. Nibwo Sebwugugu yavuze ati: "Ndamutse mfashe umuhunda w'icumu nkagaza uyu mwobo, hajya havamo amashaza menshi yuzuye ikibo, ntitwirirwe dutegereza amajoro n'amajoro." Nuko abigenza atyo. Umugore asubiyeyo asanga umwobo wakamye, niko kugenda abwira Sebwugugu ati: "Wakoze iki, Sebwugugu?" Sebwugugu ati: "Rwose narebye mbona uriya mwobo ari muto cyane, nshaka uburyo ki nawongera kugira ngo ndebe ko hajya havamo ikibo cyuzuye aho kugira ngo havamo agashaza kamwe kamwe." Ngayo nguko rero umugore ati: "Nyabuneka narabivuze uzarinkorera." Ati: "Ndigendeye, ndahavuye, ntabwo tuzongera kuvugana, nta kintu tuzongera kuvugana, ndigendeye ngiye gushaka ahandi ho kuba." Umugore wa Sebwugugu yongera afata inzira, ahata inzira ibirenge, aragenda agera ahandi hantu hari umugezi ubogora amata, arahabaye. Arangije amazeho iminsi ihingayinga 5, Sebwugugu arongera aramushakisha mpaka amubonye. Amugezeho asanga umugore arashishe rwose, nta kibazo yifitiye, kuko yari amufite itoto ry'amata. Niko Sebwugugu kumwegera aramubaza ati: "Se mugore mwiza, aya mata meza uyakura hehe?" Umugore niko kumubwira ati: "Hari ahantu nagize amahirwe mbona umugezi ubogora amata," ati: "niho ngenda nkatega nkabuganiza, bityo nkazana tukabona ayo tunywa." Niko rero umugabo yaje kuvuga ati: "Reka nzahashakisha aha hantu h'umugore akura amata." Bityo arahashakisha mpaka ahabonye, ariko asanga ni umugezi utemba. Ati: "Ariko aya mata yirirwa abogoka, ubu wafata." Igipfundikizo nkapfundikira uyu mugezi, aya mata twajya tuza tukavoma dupfunduyeho, hari icyo byatwara? Niko Sebwugugu yafashe umwanana w'insina, bityo awucamo kabiri, apfundikira ku mugezi, arataha. Umugore ahageze asanga umugezi wakamye, niko kubaza Sebwugugu ati: "Ariko Sebwugugu, noneho byagenze gute ko ngeze ahantu nagombaga kubuganiriza amata nkasanga amata nta kiza? Byagenze gute?" Bityo Sebwugugu aramubwira ati: "Nagiye nsanga amata arabogoka, ndavuga nti aho kugira ngo akomeze apfe ubusa, reka nshake igipfundikizo mpapfundikire, bityo ndebe ko twaza twajye tugenda tugapfunduraho, bityo tukabuganiza ayo dushaka, tukongera tugapfundikira." Umugore we ati: "Sebwugugu, uzarinkorera igihe nabikubwiriye, kubera icyo utabyumva?" Nuko Sebwugugu aramubwira ati: "Rwose nibwo nabonaga aribwo buryo bwiza." Umugore we ati: "Rero we guma aho ngaho, ni kazi kawe, ndigendeye, ntabwo nzongera kubana nawe, ntuzongere kunkurikira, ndagiye, ndigendeye." Niko umugore yafashe inzira, akomeza agenda ashakisha ahandi hantu ashobora kuba cyangwa se yabona ubuzima bwiza. Niko kugera ahantu rero hari uruyuzi, uruyuzi rwiza cyane rwari ruriho imyungu cyangwa se ibihaza. Nuko akajya agenda agasoroma igihaza, akaza agateka. Hadaciye kabiri, Sebwugugu arongera aramushakisha kugeza amubonye. Nuko Sebwugugu ahageze asanga umugore nta kibazo afite, kuko yari afite uruyuzi rwiza cyane rwari ruri kumuha ibihaza umunsi ku munsi. Hanyuma Sebwugugu amaze gusanga umugore we ameze atyo, ameze neza, aramubaza ati: "Ariko se mwiza wanjye, ko mbona wowe nta kibazo wigeze uhura nacyo, byagenze bite?" Umugore ati: "Nagize amahirwe mbona uruyuzi, uruyuzi rwera ibihaza. Urwo ruyuzi rero nirwo nkuraho ibihaza byo guteka, tukamererwa neza, mugabo mwiza." Nuko Sebwugugu arati: "Urwo ruyuzi ariko ruba hehe?" Umugore ati: "Uzaze tujyane tujye guca ibihaza." Sebwugugu ahageze abona uruyuzi ruri ahantu hadakoreye, niko kubwira umugore ati: "Uru ruyuzi ruri ahantu hadakoreye, reka turukorere maze rujye rukomeza rwere kandi rwere ibihaza byinshi byiza." Sebwugugu yenda umuhoro, arangije ajya gukorera uruyuzi, arangije aza kurwangiriza, ararutema, ararwica, rugera aho rwuma. Umugore we aje asanga rwumye, ati: "Sebwugugu, byagenze gute ko nari nakubujije gukorera ruriya ruyuzi?" Sebwugugu ati: "Nasanze aribwo buryo bwiza bwatuma rwera, ngize gutya mba ndarukomerekeje, sinabishakaga." Barya udukabe twari dusigaye, birangiye umugore arigendera. Agera akora urugendo rungana n'amasaha nk'ane, nko kuva nk'aha kugera za Rusumo. Hanyuma abona inzu nziza nziza cyane y'akataraboneka, inzu yari iriho buri kimwe cyose, ariko hanze yaho hariho amagufwa menshi, ndetse munsi y'urugo, ku ruhande rw'urugo, yemwe mwebwe mudukurikiye, nababwira ko hari ahantu hari hateye ubwoba. Gusa umugore, kuko nta handi yagombaga kujya kwikinga, yaragiye ajya muri iyo nzu, asanga harimo n'ibyo kurya, arabitunganya, bityo ajya hejuru mu irare ariryamira. Igisimba cyahararaga nimugoroba kiba kiraje, kirihumuriza, kirihumuriza, kiti: "Hano haranuka uruntu runtu," kiti: "Hano haranuka uruntu runtu," kiti: "Mwiriwe aba hano?" Gusa kuko cyari cyaje cyabonye byinshi cyari cyagiye guhiga, kiti: "Nta kibazo, nzaba mbasuhuza n'ejo. Uyu ndamwiyorosa, uyu ndamwisasira, uyu nguyu ndamwisegura." Ngayo nguko rero, kiraryama. Bukeye bwaho umugore atetse, abona Sebwugugu arahageze, ahashinze ibirenge. Ati, umugore ati: "Sebwugugu, noneho urajya hehe?" Sebwugugu ati: "Mwiza wanjye, ntabwo nashobora kubaho nagufite, urabizi, kubaho kuba ukubiri nawe biramvuna." Nuko rero Sebwugugu, umugore abwira Sebwugugu ati: "Hano hantu rero haba igisimba kizakunyicira, kuko ndakuzi ntabwo ushobora kuba wakumva neza ibyo nkubwira." Ati: "Igisimba kiri hano cyo ntabwo muzakiranuka." Sebwugugu yenda agahoro aragatyaza. Nimugoroba ibyo kurya bihiye, bajya hejuru mu irare. Cya gisimba cyaje nk'uko cyari cyabimenyereye, kiti: "Mwiriwe aba hano?" Sebwugugu ati: "Bwip, bwip." Umugore akamupfunda ku munwa. Sebwugugu ati: "Bwip." Umugore akamupfunda ku munwa. Sebwugugu ati: "Mwiriwe." Aba arakikirije, kiti: "Mwiriwe aba hano? Muze mbabwire." Sebwugugu aramanuka, bityo aganira n'igisimba, barashyikirana, baza guhana amasezerano cy'uko Sebwugugu ejo azagishyuhiriza amazi akatura gatandatu. Niko rero cyaje kuza, kiti: "Mwiriwe aba hano?" Bityo Sebwugugu ati: "Mwiriwe," kuko bari bamaze kumenyerana cyane ko yari amaze no kwidoga ku mugore, amubwira ati: "Ubwoba bw'abagore, wabonye ko twararanye cyangize gite?" Sebwugugu kigarutse rero yaje kukikiriza, aramanuka mu irare nk'uko bisanzwe, aragenda aragisanga, kiramubwira kiti: "Rero ubu tugiye kurwana, unesha undi aramurya." Ati: "Ninkunesha ndakurya." Sebwugugu ati: "Nanjye ninkunesha ndakurya." Nuko baratangiye bararwanye, igisimba hejuru, Sebwugugu hasi, Sebwugugu hejuru, igisimba hasi. Kiba kiramuteruye no muri ya mazi yatuye gatandatu kimutayemo, hanyuma Sebwugugu aca atyo. Cya gisimba niko kuzamuka kijya hejuru, kigana hejuru ngo kirebe nimba nta wundi muntu waba urimo. Umugore yenda kagahoro Sebwugugu yacyajije, aragicocacoca, aragicoca cyane, kiba kirapfuye. Nuko yenda akagoma, arazamuka ajya ku musozi ahirengeye, ati: "Nyabuneka, cya gikoko cyamaze abantu ntakishe." Bityo ba nyir'inzu nabo baje kuza gutahuka, begera hafi aho ngaho, ndetse n'imvura irakunda iragwa, amapfa arashira. Baraza baramugororera, bamuha icyumba cyiza cyo kubamo, bamuha ibyo kurya bizamutunga ibihe byose. Aratunga, aratunganirwa. Sinjye wahera ahahera Sebwugugu. Mwebwe rero mudukurikira umunsi ku munsi, ni Kinyarwanda TV. Ndabasabye kugira ngo mujye mudusaba imigani iyo mukeneye, bityo natwe tuyibagezeho umunsi ku munsi. Ariko mujye mukunda mukore subscribe kuri channel yacu, ni Kinyarwanda TV. Mwagize neza kubana natwe, turabakunda.